Ibihe byiza kuri mwese mwasemo kuri cha BTN TV muri aya masaha yino mwe twageza amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi izikurikira. Perezida André Rajoelina wa Madagascar yavuze ko yishimiye ubuyobozi bwa Perezida Paul Kagame kubera ukuntu bwagerageje kunga abanyarwanda bari baracitsemo ibice. Nabo bamwe mu baturage batuye mu tugari dutandukanye tw'umurenge wa Karere ka Rubavu baratabaza ngo nyuma yaho rega ibijeje ko igiye kubagezaho umuriro w'amashanyarazi bagatera amapoto ngo none barategereje amaso ahera mu kirere. Hanze y'u Rwanda turaza kwega ko umutekano ukomeje guhungabana muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo mu majyaruguru ya Goma muri grupo ya Binza teritwari ya Rucuru. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola nkabandi kumwe na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Amakuru twabateguye katuyahere kuri inkuru ya Perezida André Rajoelina w'igihugu cya Madagascar yavuze ko yishimiye ubuyobozi bwa Perezida Paul Kagame kubera ukuntu bwagerageje kunga abanyarwanda bari baracitsemo ibice. Ibi yabitangaje kuri uyu wa mbere tariki ya 7/2023 ubwo yari amaze kwakirwa na Perezida Paul Kagame mu Rwanda ari kugira uruzinduko rw'iminsi itatu. Yagize ati "Njye ku giti cyanjye ndashaka gushimira ubuyobozi bwa Perezida Paul Kagame kuko ntibyoroshye gufata no guhindura igihugu cyacitsemo ibice, ariko Perezida Paul Kagame yashoboye guhuriza hamwe guhuza abaturage bari baracitsemo ibice." Yakomeje avuga ko ubu u Rwanda ari igihugu cy'intangarugero mu miyoborere muri Afurika ndetse giteye imbere mu ngeri nyinshi zirimo ubukungu, ikoranabuhanga ndetse n'ibindi bitandukanye. Perezida Rajoelina yasuye urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 rwa Kigali asobanurirwa byinshi ku mateka mabi u Rwanda rwanyuzemo. Perezida Paul Kagame yakiriye mu biro bye Village Urugwiro mugenzi wa Madagascar André Nirina Rajoelina bagirana ibiganiro byibanze ku mubano w'ibihugu byombi ndetse n'uko warushaho kwagurwa. Guverinoma y'u Rwanda n'iya Madagascar byasinyanye amasezerano y'ubufatanye no koroherezanya mu bijyanye n'ubucuruzi n'ishoramari ndetse n'andi y'ubufatanye hagati y'inzego z'abikorera ku mpande zombi. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye, reka tuyakomeze mu burengerazuba bw'u Rwanda. Bamwe mu baturage batuye mu tugari dutandukanye two mu murenge wa Nyundo ho mu Karere ka Rubavu bari gutabaza nyuma yaho rega ibijeje ko igiye kubagezaho umuriro w'amashanyarazi ngo bagatera n'amapoto ngo none bategereje umuriro amaso ahera mu kirere. Inkuru irambuye na mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi. N'abaturage batuye mu bice bitandukanye bigize umurenge wa Nyundo mu Karere ka Rubavu bavuga ko bahangayikijwe n'uko bijejwe ko bagiye kugezwaho umuriro w'amashanyarazi ngo bakabyinira ku rukoma ngo ariko hagashingwa amapoto umuriro bakawutegereza amaso agahera mu kirere. Ababonye umuriro w'amashanyarazi nabo bavuga ko uyu muriro ntacyo bamariye ngo kubera yuko uyu muriro udashobora no kuwucomekaho na telefone ngendanwa. Rege yavuze yuko mu kwa mbere tuzaba twarabonye amashanyarazi, ariko harimo abari gucana twe tutaracana, ibiti biri kuborera mu nduzi aho babishingiye. Sinzi ukuntu rero mu kutuvuganira byabonye, ariko njyewe nitwa Nyirashavuro Rasi. Ikibazo dufite hano n'abawufite bitwa ngo barawufite usanga ntawo, kuko usanga iyo bigeze masaha y'umugoroba abantu abari ng'ibishishimuriza gusa, ugasanga n'umuriro dufite wenda twasaba ngo muri bareba ukuntu badufasha tukabona umuriro, kuko kano gace katera imbere kose aho kava kakagera usanga nta muriro dufite. Naba bitwa ngo barawufite usanga kwaka nimugoroba atashiraho na radiyo, cyo kintu wo mudukoreye ubuvugizi byaba byiza kurushaho wenda umuriro ukiyongera. Bashinze ibiti gusa bimaze amezi yagera mu icumi batwizeza ko bagiye gukora umuriro ariko byaranze. Ingaruka byatugizeho urabona iyo bacukuye ibiti twebwe twiteguye ko tugiye kubona umuriro, ubwo icyizere twari dufite kiragabanuka kubera ko n'ubundi baba bameze nk'abatubeshye. Twari twizeye umuriro ko tuzawubona, ariko aya masaha ntabwo uri kuboneka, hari kujya haza ibishashi gusa. Niba unaje ukamara nk'iminota icumi indi minota ukagenda.
Kuri iki kibazo tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nyundo Nyiramsengiyumva Monique yadutangarije ko ari mushya muri uyu murenge ngari kagiye gukurikirana iby'iki kibazo. Ngo sindi mushya mazemo nk'iminsi ngahe. Iyo mpamvu buriya uranyihangana hari imanza nshaka amakumbo ne nguhereze inkuru ifatika. Buriya ndi mu murenge kuva ku wa gatatu. Ubwo byansaba kubanza nanjye kubaza ngamenye ikimiterere y'ikibazo. Kugendekama nshaka amakuru menye niba ari muri iyo programu ngari bashinze amafoto. Hanyuma kandi ibikoresho bibuze bahisa n'ibihagaze ariko ubu ngubu hari batwijeje yuko ibikoresho byatangiye kuboneka. Bazasukura iyo proje. Gahunda yo gukwirakwiza amashanyarazi kuri bose iteganya ko mu mwaka wa 2024 ingo zisaga 70% zizaba zifite amashanyarazi afatiye ku muyoboro rusange, naho 30% zikaba zikoresha amashanyarazi adafatiye ku muyoboro rusange. Mu mpera z'umwaka wa 2022 u Rwanda rwujuje 2,000,000 z'ingo zimaze kugerwaho n'umuriro w'amashanyarazi, mu gihe gahunda igikomeje kugira ngo buri munyarwanda wese azabashe gucana umuriro w'amashanyarazi. BTN TV mu karere ka Rubavu, Ndindahiro Valensi Pap. Ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tujye guhera muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, aho umutekano ukomeje guhungabana mu mujyi wa Ishasha uyuherereye nko mu bilometero 130 mu majyaruguru ya Goma muri grupu ya Binza territoire ya Rucuru. Akaba hari umutekano muke bivugwa guterwa n'imitwe yo kwirwanaho bakunze kwita Wazalendo ndetse n'inyeshyamba za FDLR zirwanira muri kariya gace ariko zikagenzurwa n'igisirikare cya leta. Amakuru aturuka muri ako gace nk'uko iyi nkuru dukesha Radio Kapi bitangaza, avuga ko abaturage bo muri ako gace basahurwa ibyabo, bashimutwa, batotezwa ndetse bagabwaho ibitero bya hato na hato mu masaha y'ijoro bigabwe na Wazalendo na FDLR. Basobanura ko mu cyumweru gishize hamaze abarirwa muri 100 yasahuwe n'abagizi ba nabi, bakaba baratwaye ibintu byinshi by'agaciro muri ayo mazu. Izi nyeshyamba za Wazalendo zivugwaho gushinga bariyeri zirenga 8 ku muhanda Kiseguru Rihada, aho bishyuza amafaranga 1,000,000 yo muri Congo kuri buri muntu watambutse. Usibye imisoro itemewe nk'uko amakuru amwe abitangaza, iyi mitwe ikaba yitwara gisirikare. Na itsinda ry'abapolisi batanu bakorera mu mazi babashije kurohora ubwato bwawe bwaruhamye kubwo impanuka mu mazi y'ikiyaga cya Victoria. Ibi bikaba byarabaye mu mpera z'icyumweru gishize. Polisi y'iki gihugu yatangaje ko ubwato bwabo bwarimo abapolisi batanu bwakoze impanuka mu gihe bwarimo gushakisha abaturage 20 baburi birengero mu mpanuka y'ubwato yabereye mu kiyaga cya Victoria. Biravugwa ko abantu 20 aribo byamenyekanye ko baguye muri iyo mpanuka y'ubwato bikekwa ko yatewe no kwikorera ibiro birengeje ubushobozi. Ubu bwato bwaruhamye ku wa kabiri mu cyumweru gishize, aho bivugwa ko bwari bwikoreye abantu 34, gusa 9 muri bo babashije gutabarwa bakiri bazima, abandi baruhurwa bapfuye naho abandi baburirwa irengero. Ejo ku cyumweru polisi ya Uganda yatangaje ko yabonye 25 y'abagore gusa, abandi baburiwe irengero cyane kubwo impanuka yabaga hari harimo kubwo imvura nyinshi cyane ari nayo yatije umurindi kurohama k'ubu bwato. Polisi y'iki gihugu yakomwe mu nkokora n'imvura nyinshi nayo mu gihe yageragezaga gushakisha ababuriwe irengero, bikaba byaranatumye nabo bakora impanuka. Polisi ya Uganda yavuze ko kuba aba bapolisi bayo barakoze impanuka bigaragaza neza uburyo amazi ya Victoria akwiye kwitwararikwa muri iyi minsi. Icyakora ngo gushakisha imibiri yaburiwe irengero byo birakomeza, cyane ko impanuka y'ubwato yahitanye abaturage 20 yateje igikuba gikomeye kandi ngo ni ikiza kitari giherutse muri iki gihugu. Nk'uko bisanzwe mu makuru twabateguye tubagezaho imwe mu byaranze uyu munsi mu mateka,
none kuwa mbiye turi ku itariki ya karindwi Kanama umwaka 2023 ni umunsi wa 2020 mu minsi igize umwaka ibivuze ko uyu mwaka 2023 buri minsi 145 ukagera ku musozo reka turebere hamwe imwe mu byaranze uyu munsi mu mateka tariki ya karindwi Kanama umwaka 1782 nibwo George Washington yategetse ko hakorwa imidari y'icyubahiro igenewe abasirikare bakomerekeye ku rugamba imidari yahawe inyito ya Badge of Military Merit nyumiza kwitwa Purple Heart tariki ya karindwi Kanama umwaka 1933 habaye ubwicanyi bukomeye buzwi ku izina rya Simel hakaba guverinoma ya Iraq yarahitanye abantu bagera ku 300 bari batuye mu gace ka Smail bafite inkomoko ya Assyrian uyu munsi ufatwa nk'umunsi w'abaho w'Imana mu ba Assyrian tariki ya karindwi Kanama umwaka 1944 nibwo IBM yashyize ahagaragara programu igenzurwa na mudasobwa ikomeye ikaba yari ifite ikoranabuhanga rihambaye tariki ya karindwi Kanama umwaka 1960 nibwo igihugu cya Cote d'Ivoire cyabonye ubwigenge. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye abaturage batuye umurenge wa Shangiro mu karere ka Nyamasheke baravuga ko basenyewe imiyoboro bavomagaho amazi none bakaba barembejwe n'indwara zirimo inzoka zo mu nda kuko bavoma amazi mabi harimo ibishanga ndetse n'ay'ikivu bagasaba ko ubuyobozi bwagira icyo bubikoraho mu maguru mashya reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaza k'Imana Ernest. Aba baturage bahoranye ikigega cy'amazi ndetse n'amatiyo ku buryo ntabatereraga imicyamo ajya kuvoma amazi yo kunywa. Cyakora iyo hageze usanga amatiyo nta mipira gifite itanga amazi n'ikigega ubu cyarafunzwe. Iyo ushaka amazi yo kunywa ujya kuvoma mu kivu cyangwa mu bishanga bitandukanye bakaba babona ko ariyo ntandaro y'indwara zirimo n'inzoka ku bana bato. Hano twavomaga ku iki kigega ariko imyaka ibiri n'amezi agera muri atanu arashize tutabona amazi tuvoma ibishanga epfira mu mubanda amazi mabi. Nta amazi yo kunywa dufite tutavomye igishanga tugiriye epfo ku kivu. Urabona ko harimo urugendo kwagera kwarashize ubwo inzoka ziratwishe byo si ibintu byo kwibazwa urareba dufite abana b'ingwingiri reba nanjye nk'ubu nge mvuye guhinga ariko reba nk'aba bana ntibahinze nta amazi yo kubamesera nayo babakarabye ayakurehe nta amazi dufite amazi kwego dufite igihe tuvomamo hano igihe kiragera amazi aza kugenda turayabura tubaze nk'imyaka ibiri tutabona amazi kubera impamvu z'uko imiyoboro ishobora kuba nimba ari kibazo yagize nako ntabwo twari twabimenya noneho twari turi kubona bari kubona amazi bashyize imiyoboro mu midugudu yacu yambukiranya ajya ku mugera igihe kigeze bari kuyikora twebwe imipira ijyamo amazi hano barayitema. Aba baturage ngo basenyewe imiyoboro bavuga ko bifuza ko bahabwa amazi bakaruka kunywa amazi mabi ubuzima bukongera bukaba buzima. Hari umuyoboro bari kudushyiriramo dutegereje byenda ko hari amazi yazajyamo ariko ikibazo nanone dufite amati yajya mu iki kigega ureba yaracitse ntibayashyizemo amazi n'ubundi ari kudutambuka wajya kumugera twebwe nta amazi dufite turifuza ko badushyiriramo amazi hano bayafatiye ku uyu muyoboro mushya bari gushyiramo kuko uwa mbere warananiwe amazi ntaterera ari hirya ngo agere mu iki kigega ubwo rero bayafatiye ku uyu muyoboro byenda yajyamo tukabona amazi hafi yacu batubwira ko bazaduha amazi tuzafatira amazi kuyinzira igenda kumugera kuko kwifuzaga nyine ko natwe nk'abaturage twatuye baduha ivomero hafi rikatwegera kubera impamvu amazi tuvoma n'amazi yo mu gishanga tuvoma amazi y'igishanga cyangwa tukavoma ikivu kugira tugere ku kivu ni sitani igice. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Muhayezu Joseph Desire arema aba baturage agatima akabiziza ko bitarenze mu kwezi kwa cyenda bazaba bavoma amazi meza yo kunywa. Hari ibyari byagiye bihindagurika rero bitaye n'aya matiyo n'ibigega bishobora kuba byarajyanaga amazi muri ako gace bavugaga ka Kamina muri Burimba ariko turabizeza ko umushinga ugeze ku kigero cyiza bigiye kwihuta kugira ngo bongere basubize mu buryo ibyo bari basa nk'aho bashyize babyabanga ko babisimbuza kugira ngo abaturage bongere babone amazi turabizeza ko byihuta kugira ngo bongere babone amazi ariko ni mu rwego rwo kugira ngo n'abaturage bandi batarafite amazi bayabone kuko n'umushinga waje uje kugeza amazi muri Mugera ariko no kongera imbaraga ku yandi
amatiyo y'amazi twari dufite proje irakomeza muri uyu mwaka ariko twashoje umwaka igeze ku kigero cyiza harasigaye kubaka amavomero amaze kubakwa n'ibigega byamaze kuzura ubundi ntabwo yagombye kurenza kuno kwezi kwa munani bitarangiye kugira ngo byibuze nubwo wasigara akora imirimo imwe n'imwe ariko ibigomba gusubizwa mu buryo bamaze gusubizwa mu buryo kugira ngo abaturage abone amazi. Gahunda ya Leta iteganya ko muri 2024 abanyarwanda bazabagerwaho n'amazi meza 100%, cyakora haracyagaragara abaturage bakivuma amazi mabi arimo nayo ikivu. Akiman Ernest, BTN TV, Mukamina, mu karere ka Nyamasheke. Iyi nkuru ni nayo tugejeje ku musozo w'amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimiya Ferdinand uri ku buhanga bw'ibyuma, reka mbarekere gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutseho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye ari ku isaha 3 z'umugoroba, ntimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, ndabakunda.